gitera agahinda nko kubona umuntu w'umunyabwenge kandi ufite akamaro muri sosiyete yitaba Imana kandi agapfa yishwa azira uko yavutse, agapfana n'umufasha we ndetse n'urubyaro rwe. Ibyo ni byo byabaye kuri Rugamba Sipiriyani mu 1994. Yasigiye intimba abantu benshi batandukanye, ndetse kugeza amagingo ya tariki 15 Kanama buri mwaka, inshuti, umuryango wasigaye ndetse n'abavandimwe be barahura bagafatanya kwibuka uyu muryango. Mu nzu mberabyombi ya Mutagatifu Paulo iri inyuma ya Saint Famille muri uyu mwaka, nabwo kuri iyi nshuro niho byabereye, mu bihangano bitandukanye by'itorero Amasimbi n'Amakombe, imbyino za Kinyarwanda ndetse n'amagambo atandukanye yavugirwaga ha agaruka ku kwibuka uyu muryango. Nibwo buryo bwakoreshejwe mu kwibuka Rugamba Sipiriyani, kandi nk'uko byavugiwe aha ngo mbere y'uko atabaruka niko yasize abyifuje ko ariko bazajya bamwibuka. Aha havugiwe imico y'uyu mugabo ndetse n'umufasha we Dafroz Rugamba, urukundo rwabarangaga hagati yabo ndetse n'uburyo uyu mugabo ngo yagiraga umutima udasanzwe. Mu buhamya bwatangirwaga ha hajemo n'ingero zabo yasize nabo bagenda bafasha abandi, kandi bigaragaza ko bikwiye kuba uruhererekane hagakomeza kuba umuco wo gufashanya, ari nabyo byarangaga Rugamba Sipiriyani. Ariko bari babitekereje rero ndagira ngo nta bintu ngivuga kugira ngo mvuge buri muntu ibyo yagiye akora, ndagira ngo mbereke yuko biburuhererekane nk'uko njya kuwa perezida wa repubulika ahora abivuga. Niba umenye iki kigisho uyu nguyu dufatane urunana u Rwanda ruzamuka. Wari uzi ko mu ndirimbo ye yise Umurage w'Intore ifite amateka akomeye cyane kuri Rugamba Sipiriyani, ngo yaje kurwara bikomeye bihera ko biba intandaro yo kuyihimba. Komeza utega amatwi. Hari abantu bajya bavuga ngo cyago ntugahore, ariko cyago ntugaheje, cyago ntugahore ariko cyago ntugaheje. Izi mbuto turimo gusoroma ku rukundo rwa Rugamba na Dafroza zikomoka ku cyago kiri mu ndirimbo ziri mu bihe bibiri, ariko cyane cyane mu bihe bya mbere yagiye ayivuga Jean Paul, yitwa Umurage w'Intore, ari naho Rugamba mu by'ukuri urukundo rwe rwabaye urukundo noneho rurenga imipaka. Kubera ko hashobora kuba hari abaje ubwa mbere muri make ndagira ngo mbibutse n'abari babizi, mbibutse ko Rugamba nk'uko Olivier yabitubwiye yize seminari nkuru, nyuma akumva si ibyo akajya kwiga amateka akakorera leta, hanyuma akaza kuba umuhanga w'umuhanzi wandika n'ibindi binyuranye, aba umuntu ukunda kandi ukunzwe kandi nawe uzi ko akunzwe ku buryo abamumenye bazi ko n'intambwe yabaga yerekana ko afite bamugana rya jambo bavuga amakonfidensi mu kugenda akumva ko ari Rugamba rw'amahoro. N'abamwibuka mu bihe bye bya nyuma no mu modoka yabwegamyarce nyuma yaragira ngo atarwa n'umugongo simbizi video wabize ko yabaga ameze atyo, kandi yabona n'umuntu kubabwira ukabona ameze atyo. Rugamba rero narikuze ngo cyago ntugahere, ariko cyago ntugahore. Rugamba wiyumva, Rugamba bashima, Rugamba wibona atari ukwibona bya Kinyarwanda, ahura n'icyago cy'uko muri 81 arwara indwara itazwi neza, agaturukonda ari umugabo ntabwo ari ivata,
agaturuka n'uwo mugabo waruzi ko ari umugabo usumba abandi kandi uzi no gusobanura byaba ururimi rw'amahanga ndetse n'urunyarwanda. Rugamba abarwariye abonye ko agiye gupfa kuko iyo myaka yari amaze yumvaga iyo mana itariho uko yari yarayize ntiyarakishyikira, avuga ko yishakishije mu bitabo akayibura amara igihe atari kumwe nayo. Nk'uko natwe mu buzima bwacu hari igihe uhura n'ibigeragezo ukavuga ati ariko ubundi iyo mana irihe, iyo mana yakabayeho habaye ibintu byagenze gutya na gutya. Ndafuruza wese ko byagenze kuko yagumye gusenga nka Bikira Mariya kabisa, ndetse twahuye ku munsi wa Bikira Mariya agahora asenga ijoro n'amanywa kugira ngo Imana yemeye ubwambi Imana yamenye mu mutwe bihure bive mu mutwe bigere mu mutima. Agira amahirwe rero icyo cyago gituma Rugamba abona ko apfuye hari muri 81 nibwo ashatse gupfa nk'intwari. Abagiye babona amafilime ya kera y'abantu bo muri Aziya hari abo bita abasamurayi, abasamurayi murabazi n'abantu barwanisha inkota, yabona agiye gupfa agapfakika akagira ukuntu arangiza. Rugamba rero ati reka mpfe nk'umuntu wabaye intore. Nibwo muzumva ko yahimbye umurage w'intore ivuga ngo iryo juru ryera nk'inyange inyamibwa y'abasumbya ahora atetse antegereje, nampamagara ngo musange muzavuze impundu nanjye nzita abacize inyuma. Rero tuzajya tubibuka turi aha tubyina, mujye mwumva ko turimo kuba muri iyo ntungo tumwibuka kuko niko yabyifuje. Nanjye zitabashizemo umwe ijoro ngingiremo mwamiriza. Haleluya. Ibyo ni byo bihe bye bya mbere bazamujyana kwa muganga, hanyuma ageze babura indwara ku buryo dukeka ko ari Dafuruza wamusabiye agakira. Igihe na Padiri Barid yari ataraboneka mu Rwanda niyo ngabire yari itarakwira, ariko Dafuruza yari afite niyo ngabire kuko yamusabiye agakira. Haleluya. Rugamba rero agarutse, nibwo Rugamba agaruka ari kumwe na Dafuruza ubudatana wamugisha inama akakubwira ati uzi n'iki, ati nibubwire Dafuruza tugusabire. Ariko hagati aho ndagira ngo numvise nshaka kubabwira ikidasanzwe mu rukundo rwabo no muri ibyo bigeragezo byabo. Rugamba yajyaga akunda kutubwira mu bihe bya nyuma aho twari duhuriye, akatubwira ko ngo kera hari umusaza wari ufite intama, ariko intama igakunda kunyaruka cyane kandi no kujya kondo. Noneho ngo abaturanyi bose bagahora bifuza ngo bari baratyaje ibyuma byo kuzayikinja ubwo bazayibonije kubonera. Nyirayo rero yibaza uko azabigira kuko yari azi ko abaturanyi bazayica, ngo yigira inama yo kuyifata ayivuna akaguru, arangije ayiterera ubwatsi bwiza irarisha irabyibuha ariko icumbagira bityo ntibimugore kuyifata. Ati nguko uko nanjye Yesu yagize yaramvunnye hanyuma nguma hamwe. Ati uzi ukuntu nagendaga, ati yangumishije hamwe, ati undi mpamvu nayifite. Dushimira Imana yamugumishije hamwe. Akatugira inama agira ati ese mwagannye iyo mana mutaragombera kuyisaba kwivuna akaguru kugira ngo mukunde muyigume hafi? Uwo ni Rugamba wabaga bivuga. Badusabye rero, bansabye kuvuga ngo Rugamba na Dafuruza abahamya mu rukundo. Mu by'ukuri twebwe twababonye bavuye ahahoze hitwa Butare babazanye Kigali twabitanye ubwiza murongo, hari kuko bari abayobozi bakabagirwa abajyanama muri urutepeni bagomba kwimura abana bose, bagomba kwimura itorero. Ntabwo byari ibintu byoroshye. Nibwo twababonye bageze inaha ari nabwo batangije Communauté Emmanuel. Ariko ndababwira uko twababonye Rugamba na Rugamba yagiye kuba ngo ni igihe wabuzana Rugamba yagendaga aracya kugira ngo arimo aranonera ubutaka kurya, ahubwo yatanga abantu bo badafuruza ni bo bagenda gutya. Ubwo Rugamba yaje kugira nk'abo badafuruza ni byo byanjye ukagenda aracya
ukagira ngo arimo aragirira impuhwe ubutaka akagenda arya ariko ubwo daforoza akabara ku ruhande nimpamvu akitwa kubwira ngo ahari nyamaswa imeze gutya haba ari iruhande rwayo ni gake washoboraga kubona rugamba atari kumwe na daforoza ni gake washoboraga kugisha inama akagusubiza atavuze ko we na daforoza bari busabire cyangwa se akakugira inama kubwira tugira ibyo twatekereje rugamba rero ushaka kumenya ubuhamya bwe ajya mu ndirimbo ze ni nyinshi pe ariko ngewe nafashe nk'iyi ya turaje nyiringoma mu bazo harimo ibitero kuko rugamba mu ntangiriro yararirimbaga umuhanzi Maria Yohana nawe yarari mu bitabiriye iki gikorwa yatanze ubutumwa bukomeye ko kubyakira bikwiye gushimirwa Imana kuko bitaba byoroshye kwakira kubura bawe ariko yishimira ko ari kubaye kwakira ibyo byose twabonye mwihangane nangiriye nanjye ari igihe nasaga nkihimbiye ariko nasanze twese twayihuriraho ayo Marcel yatubwiriye twese abenshi muri mwe nanjye ndimo reka ndebe ko François Ngarambe yari inshuti ya Rugamba Cyprien nawe yarari mu bari bitabiriye iki gikorwa ndetse yanakoranye indirimbo n'umwuzukuru wa Rugamba witwa Tania Rugamba abaraha bayakiriye neza indirimbo tujye kubaririmbira twabanje kwifuza kubanza gusangiza namwe igitekerezo cyo kwibwira cyavuye nari ndi ku ishuri igitekerezo cyo gukora indirimbo ivuga kuri sogokuru na nyogokuru nuko nandikira François Ngarambe dusanga igitekerezo bakirangira neza nuko tugezemo turayandika tuyishakira injyana none turahamagara reka cumi na bitanu bagire icyo bivuga igikorwa cyasojwe hagana isaa moya z'ijoro Simeon Stizo Muhumuza.
One Nation i Kigali.